Hari abantu benshi batekereza yuko urukundo rwabo rusenyutse kubera abandi bantu, ariko ukuri ni uko rimwe na rimwe abaje tubisenyera tutabizi. Uko tugenda dukora amakosa mato mato ukagenda agwira, tukagenda byara problème ikomeye cyane kugeza ubwo urukundo rwacu rusenyutse rukarunduka burundu. Dukora amakosa matoya ariko akagira ingaruka zikomeye cyane. Uyu munsi ngiye kukwereka amakosa 5 abantu benshi bakora mu rukundo kandi bakakora batabizi. Wowe icyo usabwa ni ukurikira ino video kugeza ku musozo, kubera ko nusobanukirwa no makosa ushaka kutoranya kwako urukundo. Aya makosa gusobanukirwa n'iyi video, uzatana n'amakosa burundu ndetse never again. Noneho ikatangira n'ikintu cya mbere. Ikintu cya mbere ni ugukunda kurusha uko ukundwa. Birabaza cyane ariko kuri iyo ukunda cyane kurusha uko gukunda, uba urimo gushyira umutima wawe mu kaga gakomeye cyane. Utangira kwica intege, utangira kwitanga cyane, kwibagirwa wowe ubwawe, kwihangana byinshi, ariko undi we ntaba kwitayeho. Urukundo nyarwo rugomba kuba ari balance. Iyo ukebye n'ibyo tuvuze hejuru, ukitanga, ukiyibagirwa burundu, umeze nk'ari muvomera mu rutete, kubera ko gukunda utagukunda ni nk'imvura igwa mu ishyamba. Urukundo nyarwo rugomba kuba ari balance, si ukwiharahata kugira ngo ushimwe cyangwa se agukunde. N'ikintu cya kabiri ni ukwibagirwa kwikunda, kwibagirwa wowe ubwawe, ugashyira abandi bose imbere. Ibyo bituma utakaza agaciro kawe, ugatakaza confidence. Umuntu utikunda aragura gukundwa neza, kubera ko yiga kurisha ihera ku rugo. Niba idahereye ku rugo, ntago mu gasozi zashobora, ntukuruhanya gusa. N'ikintu cya gatatu, kwihangana ku muntu utabikwiriye. Ukabona ibintu bibi, ukabona red flag, ariko ukavuga ati azahinduka. Rimwe na rimwe abantu ntibahinduka, ahubwo ibintu bishobora kuba bibi cyane. Uko ugenda uvuga atazahinduka, nikagenda ushobora kuba mubi cyane. Abantu benshi baba bakabyirengagiza, ngo reka nihangane, ati niki Imana yangeneye, ati igihe kizagera. Nyamara ku minsi igenda ishira bikashobora kuba bibi cyane. Ibyiza ni uko wafata umwanzuro w'ikiri kare, ibintu bikajya mu buryo. Naho 4, guhinduka kugira ngo wishimishe undi. Uhinduka uko uri, ugahindura imico yawe, ugahindura ubuzima bwawe bwose, byose ukahindura kugira ngo wishimishe undi. Ariko ikibazo ni iki ngiki, niyo umuntu adakunda uko arazakunda nde? Icyo ni ikibazo gikomeye cyane. Icyo gice gisa nk'aho ukurugeye Imana, kubera ko ngo nta mwiza wabuze inenge na nyirawo ukigira amabinga. Naho ikintu cya 5 ni ukutareba ibimenyetso bibi byo mu rukundo, red flags. Ubona ibimenyetso akabyirengagiza kubera urukundo cyangwa fear yo kuba wenyine. Ariko ibimenyetso nibyo bisenya urukundo burundu nyuma. Uzi ubwenge wabikumira ntibizakugeraho, kuko kubera ko nta cyiza cyabyo. Naho byagezo niba byaguye amahoro. Uzi ubwenge wabyirinda, nk'uko abantu birinze COVID-19. Nk'uko wabibonye rero, ntabwo ari buri gihe ikibazo kiba mu bandi bantu cyangwa se kiba ku wundi muntu. Rimwe na rimwe nitwe ubwacu. Ariko inkuru nziza ni iyi ngiyi, ushobora kwiga ugahinduka, ugakunda neza, kubera ko urukundo ntabwo apfa kubyandikamo gusa. Bafite uburyo bwiza barwinjiramo n'uburyo bwiza barusohokamo. Icyiza rero wakwiga ukamenya uburyo bwo kwinjira mu rukundo, ndetse byanagucanga ukabaza abakuze baruzobereyemo. None se wowe nkubaza, nire gusa muri anga 5 ugeze gukora mu rukundo? Twandikira hasi muri comment twiganirire, ndetse ukande subscribe ushaka content nziza izagufasha mu rukundo. Kandi nkwibutsa yuko ni hana nicyo bitwaye wikande like. Nkwibutsa yuko noneho indi video izakurikiyeho nirurangiza